Tubazaniye kadasiteri nziza rero iherereye hano mu murenge wa Bumbogo, ahagana ku muhanda rwose iri ku muhanda neza, iri mu buso 3000, urumva ko ubuso bugera ku 3000 ni ahantu hagari ushobora gukoreramo n'ibindi bitandukanye. Murabona rero iyi kadasiteri ifite jaride n'imbere yayo, ifite ubusitani, ni kadasiteri ikoze ikoreye amasuku hose mo imbere hose n'inyuma hose, ni kadasiteri nziza cyane iherereye hano i Bumbogo, hafi na sitasiyo ya polisi n'ikibuga cy'umupira ku bahazi, ni ahantu heza cyane urabona iri ku muhanda neza, aha ni ku muhanda neza, ni ahantu ushobora kuza rwose ukagura amafaranga makeya cyane ukayegukana. Murabona rero aha ngaha ni i Bumbogo neza neza ku muhanda wa kaburimbo, kuko uyu muhanda bari guteganya kuwushyiramo kaburimbo mu gihe gitoya, urapimye, rero iyi kadasiteri iri aha hantu ntigucike rwose, irashaka miliyoni 55, ntigucike. Miliyoni 55 ni miliyoni ushobora kuza ukishyura iyi nzu ukayegukana. Ifite pariseri igana inyuma mu bikari, ntiyegereye, murabona ituye neza cyane, iteretse nyine ahantu heza cyane mu kibanza neza, ni ahantu ushobora kuza ukagura ukishimira kuhatura nawe, kuko ni karitsiye nziza cyane igiye ituwemo n'abandi bantu bifite, wenda reka tubahe nk'urugero, murabona bino byose biri ku muhanda ni ibipangu, ni ahantu heza cyane ushobora kuza ugatura. Murakoze rero turabashimiye mugire ibihe byiza.